Iba yahakaranze benzi, iba yahakaranze. Ahubwo ko kwa mama Kuba ari ikiziba. Cyajyanye nuko bwari bwije. Cyangwa ntiwari wagenze n'amaguru igihe kinini. Kwa mashami cyangwa Ubwo turi kwinjira ndumva waryamye. Waryamye kare. Ushize naje ahangaha nkajya ngenda gutya. Urabona. Buhoro gukingirizo kuhariya. Arakingirije. Arakingirije kandi icyo gihe nahamagaga bwije ari ubwa mbere. Ubu ibiti byo gufata. Hari igihe hazamo izandiga ukajya gutya ugasimbuka ugasimbuka. Bose uyu muntu wo haruguru si ukomeza aho inzira iri hepfo. Oya, ni ukomeza aho inzira iri. Uko inzira ishize haba hano haruguru. Gutya. Imbago ziba zimazemo kuko byatangiriye aho. Atarahageze. Ariko atari we. Niyo mpamvu Kigali hano ushyiraho ntuzamabuye kugira ngo adakomeza gutwara ubutaka. Ko turi benshi yego dutashye ubukwe. Reba ikigori kirimo hano. Bakoze amazu. Banyura mu bihuru. Biteguye umukwe. Hari isoko nziza igihe uretse n'isi ijya kumena muri iyi ngiyi ica muri cya kiyaga cya Victoria. Uriya muzungu yaje gukora buriya bushakashatsi yaje kunyura muri Mediterane ntiyiva. U Rwanda turakomeye. Komeza mu Misiri niyo bakoresha. Misiri rero. Hora hose ni ubutayu, aya mazi niyo bakoresha mu Misiri hose ni ubutayu. Tubafungire se, turabafungire. Twayafungishije. Nkahita munkoramo ikiyaga ngewe. Nahatabura uru ruhande nkahita nkoramo ikiyaga. Mu kiyaga gakomeza gapfa muri Victoria. Akaguha umwerero akakwihorera wakwihorera. Etiyopiya iragenda ikafunga ariya mazi ikayafunga ikomeye neza. Misiri ikagira yabuze ikabata umurima. Ifumbire yose iva mu Rwanda. Urayivukana n'umuntu agakena agira ngo wamuririye ibye. Ntabwo aba akennye rega, ubutunzi buba ari buke kuko hari igihe buba buzaza. Dutangira kuvuga ngo batuririye ibyacu, babitwara tureba he? Wareba Kongo iri hariya se n'amabuye y'agaciro byose. Neza.